Mu murenge wa Rweru na Kamabuye abaturage turi umupaka wa Nemba uhuza u Rwanda n'u Burundi baravuga ko bahura n'ikibazo cy'ihuzanzira network ntibabashe gutanga amakuru byihuse cyangwa ngo bahahirane bakoresheje ikoranabuhanga. Iminara yo dufite nka network zikunda kubura igihe cyose zikaboneka agace kamwe, wenda nk'utwo duce tutaba tubona amarezo ahantu runaka bakadukoreye ikintu nyine cyatuma tubona amarezo magarana kugira ngo kuri telefone kugira ngo dufatanye umutekano noneho ibintu bigende neza kugira ngo badukorere iminara neza kugira ngo duhane amakuru neza ku gihe. Okay, network ari ukuntu ugeraho ukavuga ugahamagara wamara guhamagara kuri telefone umuntu wamugiye kuvugana telefone igacika amajwi akabura. Icyakora na rumwe mu rubyiruko ruravuga ko kuba impuzanzira idahagije bikomeza kubabera inzitizi mu kwiteza imbere. Kuntu ubushaka kugira ngo tujye mu kazi ushaka guhamagara umubosi cyangwa runaka guhereza akazi kubera ko icyumba cyangwa inzu uhagazemo wahamagara net rezo zigacika. Gusa muri rusange twabasaba yuko nk'abayobozi network mwayizamura mukatwongera nk'ibintu biduhombya wenda nko gushaka amasomo kuri internet cyangwa se gutanga amakuru bikaba ngombwa nyine ko amakuru tutayatangira ku gihe cyangwa se n'ikibazo wenda udasobanukiwe ukakibaza wenda nko kuri Facebook ariko kubera amarezo bikanga. Usibye abaturage n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kamabuye Bwana Jean Christophe Rwabuhihi aravuga ko iki kibazo gikomeje kubagora, icyakora akaba yizeye ubuyobozi bwabo ko hari icyo buzakora. Cya connection kirahari cyane cyane ku bantu begereye umupaka cyane ahegereye amazi cyane hari akabandi aho ngaho bafite icyo kibazo cya connection. Iyo udafite connection birumvikana ko hari n'ikibazo, ariko ntibivuze yuko nubwo hari ikibazo utakora ubundi buryo ngo ibyo bintu ibibazo bihari ngo bikemuke. Mu butumwa bugufi umuyobozi w'akarere ka Bugesera Bwana Richard Mutabazi yavuze ko iki kibazo cya network gihari katari ku mupaka gusa ko hari n'utundi ducugeramo ikabura, kuba bimenyesha inzego zibishinzwe barimo gushaka igisubizo. Iyi mirenge ikunze kugaragaramo urubyiruko rwinshi rujya gushaka amaramuko mu mirenge bihana imbibi, bigaragara ko mu gihe hakemuka icyo kibazo byaba inzira kuri bamwe mu kwihangira imirimo batanga zimwe muri serivisi z'ikoranabuhanga. Gilbert Dunia, Flash TV mu karere ka Bugesera mu murenge wa Kamabuye na Rweru.